Mu ntera, kwicara mu ntera. None icyo naterese aha ngaha cyo ni ivarize. None se tuvugisha ukuri, twaje guteretana hano cyangwa twaje gushyiramo imihanda? Oya, ariko se wagiye wumva nimba unkunda, kubera kitanyuba? Chérie, uzi ko uriya mukobwa uri hariya ruguru chérie wawe? Uvugishije ukuri? Cyane. Ko nanjye uriya ari umugabo wanjye mwana, ko yari azi ko nagiye gusenga. Nanjye uyu nguyu. Wanyibeshye. Agahinda karongora indushyi, ndabyemeye. Ah, ariko se bébé, eh? Niko ubu koko ubona ntagukumbuyemo? Utankumbuye ese? No siyo twahuye biba birangiye. Ubundi reka tureke gushyiramo izi ntera zose. Oya, oya. Eh? Mu ntera, kwicara mu ntera. Ariko se bébé, waretse nkakwegera kuko nkakumva nawe ukanyumva? Oya, tugomba kwicara mu ntera. Rega buriya urebye, njye nawe ndumva. Oya, ibyo ntabwo twabivuganye. Nyine ukuntu bimeze. Ntabwo twabivuganye. Ariko se ubu ubona ko kadakeneye gukubitwa? Agakise. Ubu ubona njye nawe tudakeneye gukora waki waki n'iki? Ibyo se ni biki? Ibyo nibyo wamamagaye? Nyine uvuga ngo abantu nkanjye nawe si dukundana se? Turakundana. Ariko banza unyegere. Oya, tugomba kwicarana mu ntera. None icyo naterese aha ngaha cyo ni ivarize. None se tuvugisha ukuri, twaje guteretana hano cyangwa twaje gushyiramo imihanda? Eh? Twaje guteretana cyangwa twaje gushyiramo imihanda aha ngaha? Nyine twaje gufata akayaga kangaha nyine no kuganira nyine. Aka kayaga se turakarya? Nawe. Nje kuganira nawe, mwaje kuganira nanjye. Njyewe rero nkubwiza ukuri, ntabwo twaje kuganira hano. Ikintu cyatuzanye, Kubera iki? urumva? Se? Nkubwire, ikintu cyatuzanye hano ubundi gutangira nkubwira. Oya. Urumva nkaza. Oya, subirayo, subirayo. Ugomba Uretse ubwo ndaburara ugomba none. kujya mu ntera nyine. Munsi y'intera harajya mu ndi basi. Oya nyine, tugasigamo akanya. Aka kanya rero muganga yambwiye ko kanakwica urebye. Oya. Noneho- Take it easy. Vugisha ukuri, ubu njye nawe hano twaje kuraya amabuye na bino biti? Oya, twaje kuganira. Kuganira Nyine. kuri iki? Kuganira kuri iki? Nyine ku by'urukundo rwacu. Uruhe rukundo niba tukadashobora gukubitwa? Agakise ako ni agaki igihe ntabwo namenya abantu. Chérie, kubikurikirana n'iki n'iki ntabwo ubizi koko? Kurikirana ibiki ariko? Ko kiwe kiri kukwimata bunyasitiri. Njye ntabyo, ntabwo ari byo wampamagariye. Ntabwo ari byo naguhamagariye, ariko akaba yahora abyibwirije. Gute se? Njye ibyo bintu ntabwo bigeze babimbwira, sinari nzi ko binakora. Yawe baby, ndabona nta kigenda cyawe. Oya. Nta kigenda cyawe rwose. Niba ubona ariko za chérie, ngaho igira hino wicara muri metero 17. Nonse iby'urukundo ni gutya biba bimeze? None se urashaka bimere bite hanyuma? Nyine Wari twicare witeze. tuganire nyine, dufate n'akayaga nyine, iki n'iki. Twicare tuganire? Ubu nataye akazi kose nari ndimo nje kuganira nawe. Nose ntiwari unkumbuye? Ese ntiwari nkumbuye? None ko nawe ngukumbuye, ibyo nawe ngukumburiye ubu ndi kubibona. Nose turi kumwe ubu, urukumbuzi ndakeka rwaje. Cyane noneho ndakubona usigaye uri igitomati ahantu hose. Kubibona se? Ahantu hose itako ni igitomati, amatako ambanza nkagera. Oya se, winyegere, gera hepfo. Ntabwo wambwira se washyizemo metero? None se ibintu nakubwira nashyizemo Mama metero mwegere none? yarambujije, mama yarambujije. Chérie, mama wawe Oya, yakubeshya. mama yarambwiye ngo abahungu muri babari. None se wagiye gukundana n'abakobwa n'abahungu turi babiri? Nese mwegere, egera hepfo tugane harimo akametero. Ariko chérie, ngiye ntabwo uzi ko koko aka kanya ubyibagirwa ko muganga yarambwiye ngo ninjya kuvugana nawe ninjye mbegere. Uwo ni Ese urashaka ko- muganga, uzagenda aba ariwe uzajya wegera. Chérie, reka muganga. Oya, ariko se wagiye wumva nimba unkunda, kubera kitanyuba? Ampaye nka Yesu. Guma aho ngaho tuganire, mama yarambujije. None se chérie, ubu tugiye kuganira nk'intuza? Harimo metero nibyo byiza. Iyi metero sirakuramo iki kandi? Iyi metero ni ukubera yuko mama yambwiye ngo abahungu kujyana nabo ni bibi. Ariko nagukoraho gutya. Oya, ntago wankora. Ngaho ziba nabyumvise. Aya rero nakundanye n'agatadowa none se ndakumaza icyo uri muri metero 2 basi. Turaganiranye ndetse si wa muganga ndatuganira. Naguhamagaye ndakubwira ngo tuganire nawe none wumvishe twaje kuganira. Ni ukuganira nyine. Ndagenda karongora indushyi. Hari ibindi se byanze. None se tutabeshye sibyo? Tureke kwigira ibintu by'ubwana n'ibiki byose. Ubona ko adakeneye gukubita. Agaki se noneho kubikubita ni agaki? Ubona tudakeneye kubikurikirana wakiba niki? Kiba kise ko mama atigeze abimbwira. Mana yanjye. Nta nubwo uzi ko bazi ubona reka tujye tuvugishwa ndi umuhungu sibyo? Rero nk'umuhungu mba mfite ukuntu nteye muri njye sibyo? Mba nkeneye kugifata nka kinyata mu masitike nka Nese ko utakinyasa singikiri igiti genda kinyata. Igiti. Mana yanjye none iki cyo nagikuye mu bihe bitaro koko. Shiri ndimo nakubwira ngo njye nawe tukakinyata mu masitike. Tugende tugifata singikiri igiti se. Mama yarambwiye ngo ikintu cyose banyata ni igiti. Igiti cyanjye nagutayeho nimbabaje. Ese sheri uri kwicuza kuba waje tugahura? Kuba naje tugahura se nta kintu mariye biramarira iki? Sisi turi kuganira nyine muri metero 2. Ahubwo wakagombye gushyiramo 5 kwa ariko mama yambwiye. Urazi? Igiti cyanjye naguhaye uza hano. Shakisha insubize. Kubera iki se? Shakisha itike yanjye uyisubize. Nta kintu turi kuvuga nangange. Ndazana isheri dusake nagasakanye. None ahantu ngusohokanye naho uraje uratangiye kunshyira muri metero 7, utangiye kunshyira mereza ibyo biceri ndaca mu gashyekero sha. Mereza. Mereza gabanya itiku. Ahantu nagukuye kugukurira urindo nkakuzana i Kigali. Uwo munyenga wose nta kintu na kimwe ngiye gukuramo. Subiza itike yanjye ahangaha. Suba amafaranga ndayakura. Subiza itike yanjye ahangaha. Seko nta mafaranga nazanye. Nta mafaranga wazanye? Nayo da. None ukaba waje ujya he? Kwaso. Ese ko wari uvuze ngo ugiye kunsohokana? Ngiye kugusohokana nyine. Nka sheri wawe wicaye muri metero 7. We, na toilette ya metero 7 nta muntu ukomeza kuyicukura. None wowe urankira hagati metero 7. Bise n'ibiki turimo? Ese ko ariko mama yambwiye ngo singazajya negerana n'abahungu. Shakira itike yanjye vuba. Itike se ni ibiki? Mwami Yesu babyaye bishaka cyangwa atabishaka iki cyo ni ikibanza ni. Urumva none byose byagiye biri mu nzana ndetse ndagushyiremo kano kantu nako karemwe n'Imana rega ubwo mbona karakubereye cyane. Nabi. Sheri rega. Ese sheri kuri kuyi. Njyewe se nihisha ntabwo nakisha ni akazuba kaba kaje kandi urabona ko nyine aha hantu tuba twicaye ni ahantu hakunda kuza n'abantu benshi. Ese ubundi ko mbona uri kwihisha iki buriya? Ntacyo ahubwo se uri kwihisha iki? Shangiye ndikumva nyine udusazi turimo turaza ari twinshi. Ariko ziriya sazi sha ziriyenze. Sheri, uzikura Ko nanjye uriya yari umugabo wanjye mwana, ko yari azi ko nagiye gusenga. Ufite umugabo? Ntabwo uyu mukobwa yakishima ngo mbyemere. Ese chéri, kugiye? Yewe, mbega umukobwa dukundana w'indaya, urifota ukaza kunca inyuma. No se wari uri mu biki? Wari uri mu biki hariya? Wari uri mu biki? Wari urimo urasoma, umwarimu ari gusoma ibitabo? Turi gusoma, ariko mwene Siraki. Oya, subiramo ibyo uvuze nk'umukobwa mugize ute? Dukundana. Mukundana, ubonye? Njye nkundana nawe. Uzi igihe namushakiye. Niko ngo igihe wagiye. Nyuma yo kunca inyuma, noneho hajemo no kunyinyakana. No se wari uri gukora iki? Wari No. uri gukora iki hariya? None se wowe urifashe, uyu mukobwa uramuzi? Mwari muri kumwe wowe? Ahubwo se wowe uyu mwari muri kumwe uramuzi? Yegora. Uramuzi? Uyu ni chéri wanjye. Yesu Kirisito ba Ese wihakanye? We nabaye chéri wawe ryari? Mwami Uyu ni Yesu. umugabo wanjye, bébé. None ziriya save the date twasohoye nizo gukoza iki? Yesu we. Ehe, madam. Yeee. Ubundi mbere yuko uza mu ishyamba bakwe wewe nakubonye buriya nari ndi kukureba, urumva? Mbere yuko uza hano mu ishyamba wasize utetse. Ntabwo nasize mbigutekeye. Ubundi se nari nasiga ntanabitetse ngo waba wasize Uyu ikosa? ni nde? Uyu se? Uyu ni nde? Uyu ni umugore duturanye. Ni Umugore iki? muturanye? Umugore muturanye se ukaza kumubaza nimba yasize None se agutekeye? arimo araza avuga umugabo hano ni Uyobewe akazi naguhaye ko kuzajya uza? Uzajya inzagakira ute? Ah, kuki ugira uburaya wa mugabo? Wajya ugabanya uburaya. Koko ntabwo mushobora kubana mudacana inyuma? Ahubwo se wowe utiriwe uvuga gutyo, uyu ni igiki? Uyu ni igiki cyawe? Nanjye uyu nyine nanjye. Ah, aranyisha, aranambambye da. Nanjye uyu nguyu. Wanyibeshye. Agahinda karongora indushyi, ndabyemeye. Nawe nibyo nari ndi kuvuga, nibyo nari ndi kuvuga. Aba ngaba ni abasazi babiri, urumva? Baje kudusariraho ngo sinzi ngo ni umugore, ngo umugore wande wo? Nyuma yo kuvuga yuko noneho nagusariye, wari ukumbaza yuko nagutekeye se kuko ntari umugore wawe? Iwawe hateka abasazi, iwawe hateka abasazi. Oya, nese njyewe nari ndi kurota, noneho nari ndi kurota njyewe ndose. Niba ari uko nguko urota uhagaze, dutahe, dutahe, uzajya Oya. ugabanya uburaya. Manuka dutahe, tujye mu rugo, umbwire Oya, uburyo bw'uburaya bwawe. Manuka, gira vuba vuba. Nuko gashirira amenyo. Ntabwo nzi, ntabwo nzi, nakwinginze. Ndakwinginze. Egerayo, ntabwo nzi. Yiga wempebeni. Nakina. Imbabazi ziba kwamba gakina na nkungu. Wambabarira. Uzajya uza kunca inyuma ngewe nta soni? None Umuntu nkanjye, umugabo nkanjye w'umwizerwa. None se we ntiwacaga inyuma? We ntiwacaga inyuma? Harya buriya byari ukuguca inyuma? None. Hey, ibyo nari nzi, ariko nyine ku mugabo birumvikana, reka twe turagwa. Oya, birumvikana se gute? Twe turagwa. None se Ariko ntiwacaga nkawe inyuma? wari wabipanze. Nari nabipanze gute? Wari wabipanze ibintu, narakubonye uri kubikorera na bije. None se we nimwari mwabipanze, we na kariya gakobwa kadafite hepfo na ruguru? Ariko uriya mukobwa afite ikibuno kinini kukurusha. Kibuno se kiye ko nabonye ari agatafari kigendera? Oya chéri, ntacyo, ariko nyine niho hahandi waciye inyuma. Urifata ukajya kunsebya, ukagendana na kariya gakobwa kadafite hasi no hejuru. Nyine chéri, wumva ngo kiri nyine ni kiriya kigabo cyari gifite amafaranga, urabyumva? Yari afite amafaranga. Ewe. Umva, garuka, garuka, uyu mukobwa nta hantu muzi. Umutware ndamuguhaye ku buntu, nta n'ikiguzi.